wanyeretse ishusho y'ukuri k'urukundo ndanyurwa nibagirwa ibyahise namenye kubahiga mu myitwarire ibishashi by'ibyishimo binturamo impuhwe ugira n'iz'abaziranenge bizwi nta buhoro ukiza amarira uyu munsi w'iyi tariki mbanze mbibwire kugira ngo tuze gutaramana mwamenye njyewe ugiye kubakira no kubaganiriza nitwa Jean Bosco Hatorineza nabo ninjye bajya batoranya ngo nshobore gutaramana namwe mw'iki gitaramo nk'iki hanyuma nagira ngo rero mbabwire ko dutaramiye hano hari abantu baturutse hirya no hino nagira ngo mbabwire ngo aha ni mu karere ka Musanze hamwe mujya mwumva haba amahumbezi hamwe iyo uryamye uryama ugasinzira ukaruhuka abibonye ahubwo nari wikanze wari wikanze kuko nibuka ko atari ubwa mbere ubu ni ubuki tube twakiza abashyitsi rero baba barabuteguye mu gitaramo nk'iki rero iyi ni intwererano twabagendeye kugira ngo muyakire yego za Gitarama ukazagera muri Kigali ukazafata n'amajyaruguru yose ukayogoga mpaka Musanze kanyura Ruhango kanyura kanyura Huye ukabona neza Gisagara kumbi banze waje none ubu mwaje kugira ngo imigisha yiwayo mukomeze muhindushye dukomeze tuyibaye ase rero bose uko nesuka ase rero Bosco hano wigira hino mwereze iyi mashini ni imashini yo gukata ni nk'umunani zikunze imfizi mu Rwanda wazize izo umunani rero zikinze imfizi mu mahembe kongeraho izindi umunani zibe 10 amashabiri ubwo niko dukora iwacu umuryango wa Felicity
ruhungu mama we nanjye n'inzanzara ngoye Nadina mama we nanjye n'inzanzara njyewe ndamukunda mu gitaramo Chimbe aiwe yewe mazana baba ngena watoba we watetesheje wasiziki beriya nshuti yanjye kaziyamba hasande nabazanyina titati narihe hazamubwira iki nabazanyina titati narihe hazamubwira iki ye nagashikike ye ngwazagazate windiriza abana mama wikwiririza abana shenge mbe kerehema wabyibashije ute kubabaza bamwabanye shenge utujijije iki abarira nimu yihanagure mwicecekere murusheho kumusabira shenge azarwubake neza murusheho kumusabira shenge azarwubake neza ngaho nguko urakoze bosco wabonye yanjye n'abakuriye kandi ntabwo ndasaza ntabwo urasaza yo nayo bakiri manti rwose cyane rero hano wabonye ko hano hari ingabo agenda wakuriyeho rikodi basanga n'impungu Clementine mwamenye kuza gusaba urabona ko isaha irageze ndamushyikirije umuryango wa Celestin nambuzanye murakoze cyane hanyuma Eric rero muri Clementine reka mbanze ndamutse muramu wanjye iyo najyaga gutereta yahitaga ajya kwaherera inyana mu kabande asanga gahunda byaciye uriya nawe yahitaga ajya kumva ati nimwakire mwese muze gufata hanyuma muze kunkundira muhagararane na muramu wanyu hariya babanze babahereza murakoze cyane hanyuma rero mwabahungu mwe kurya no kwishyura bakimara kubafotora muhindukire mutwereke nimero z'inkweto mujye kwikuba kuri gono mu gikari hanyuma urwandiko rwarangira
muze kuza gusigira Eric mu musezere mutamuke musezere na mushiki wawe ngaho ari museka Eric rero buramura mu muntu abakomeye cyane aho bubizi bakoze cyane muze kunyaruka abashakira intebe nziza mwicare wigendere mwari twahaze ku manywa y'ihangutse munyaruka ongeramo Kinemanti ongeramo umuriro waduteye kurambabaza Eri ongeraho gatoya ongeraho Eri Kinemanti ongera utwongura Eri ongeraho hanyuma rero iyo bigeze ahangaha ndababwira ngo mwese muvuduka aho bihurira muze guhaniramo ntacyo bitwaye munyarutse mwese tuze kureba hanyuma Kinemanti c'était le charbon, le ciel, c'était l'horizon, les hommes, des mineurs de fond. Et c'était mon enfance, et elle était heureuse dans la buée des lessiveuses. Et j'avais les terrils, à défaut de montagne, d'en haut je voyais la campagne. Mon père était gueule noire, comme l'étaient ses parents. Ma mère avait des cheveux blancs. Ils étaient de la fosse, comme on est d'un pays. Grâce à eux je sais qui je suis. Au nord, c'était les corons. La terre, c'était le charbon. Le ciel, c'était l'horizon. Les hommes, des mineurs de fond. Il y avait à la mairie, le jour de la kermesse, une photo de Jean Jaurès. Et chaque verre de vin était un diamant rose posé sur fond de silicose. Il parlait de 36 et des coups de grisou, des accidents du fond du trou. Ils aimaient leur métier comme on aime un pays. C'est avec eux que j'ai compris. Au nord, c'était les corons. La terre, c'était le charbon. Le ciel, c'était l'horizon. Les hommes, des mineurs de fond. Le ciel, c'était l'horizon. Les hommes, des mineurs de fond. Donnez-moi le monde un jour et tout ce qu'il faut pour écrire une chanson. Donnez-moi des choses à dire à ceux qui vont souffrir pendant que nous dormons. Toi qui habites mon cœur pour doubler mon bonheur.
byose bihaza amaso uhoraho ni wowe mana ni wowe byose bihaza amaso watubereye ibyiringiro watubereye ibyiringiro uhoraho ni wowe mana ni wowe byose bihaza amaso uhoraho ni wowe mana ni wowe byose bihaza amaso watubereye ibyiringiro ariko bikaba hagaragara hari nta kibazo ibyo tugiye gukora turabikorera hariya nta kibazo mbere y'uko tubaza iteraniro ry'Imana mbere y'uko tubaza iteraniro ry'Imana Charlotte niki ameza yo kugabanya Charlotte aravuga ngo ameza n'abavuye kugira ngo abageni bacu bagaragara neza n'abafatanye neza mbere y'uko tubaza itorero ry'Imana ngo ninde ushingiye umukwe n'umugeni reka muri uyu mwanya mwiza tugiye kubaza Clementine ariwe mpera Clementine yatuma adasezerana na Rukiseri katubaze Rukiseri akira mikrofone Mariko cyangwa na Rukiseri yifashe Rukiseri ari impamvu nimwe yatuma udasezerana na muhawe nayo Clementine kadukomere Imana amashyi ko nta mpamvu nimwe iha reka twongere tubaze iteraniro ry'Imana
birashoboka ko mu iteraniro ry'Imana haba hari umuntu waje afite impamvu yatuma badasezerana. Mu iteraniro ry'Imana hari umuntu ufite impamvu yatuma tudasezeranya. Rukize Eric na Muhawe nayo Clementine. Nawe niba nawe tuzamura ibiganza twese tubihamye ko ntawe, kandi ntazaboneka iteka, ntazaboneka iteka rwose. Hanyuma rero muhagaze gutyo, ngiye kugenda umwe mubaza ibibazo asubiza ariko bigamije gusoza amasomo. Kaduhere kuri Rukiza. Wowe igisubizo uravuga ngo ndabyemeye, nari nibagiwe, uravuga ngo ndabyemeye. Wowe Rukiza Eric, wemeye ko uyu mugeni aba umugore wawe, cyose muzamara mukiriho mukurikije itegeko ryera ry'Imana? Ndabyemeye. Uzaje umukunda, umumara umubabaro, umwubaha, umukuyakuya ari muzima cyangwa arwaye? Ndabyemeye. Reka tuje ku mugeni. Wowe Muhawe nayo Clementine, wemeye ko uyu mugabo aba umugabo wawe, mukabana umubano mwiza washyingiranywe mukurikije itegeko ryera ry'Imana igihe cyose muzaba mukiriho? Umunsi ko wavuze gahunda kubitira Imana no kuvuze gahunda amajwi yagize uyu rwose zamura ijwi. Eric amaze kurizamura, nawe zamura ijwi. Uretse gatoya none uzaje umwumvira, umukorera, umukunda, umwubaha, umukuyakuya ari muzima cyangwa arwaye? Badukome mu mashyi. Ijwi ni iringiri, si ko byagenda. Ijwi ni iringiri, nta kundi. Noneho ahangaha se wasubiza wene uzamuye cyane tukumva. Uzareka abandi bagabo bose ubane nabo wenyine iminsi yose muzamara mukiriho? Yego, ndabyemeye. Ndabyemeye. Amashyi menshi cyane. Ugatahakanye akaba yabyemeye, ni byiza cyane. Imana ibaha umugisha w'urubi. Katubaze iteraniro ry'Imana, abadezame bari hano mu iteraniro. Njyewe ndi gukora umuhango, ntabwo ari pasi regionali ubashingiye. Ni Imana igize gute? Ni Imana ibashingiye. Njyewe ndi gukora umuhango. Eric rwose, nukuri Eric ari kumureba neza neza. Nukuri Imana yamaze kubaha uburenganzira. Noneho rero mwumva amasezerano mugiye guhana, ndagenda mvuga musubiramo. Eric usubiramo rero tujye guheraho aho nicije, nawe usubiremo witse kugeza turanye. Fashe mikrofone neza. Imbere y'Imana n'imbere y'aba bahamya, imbere y'Imana y'aba bahamya, subiramo neza. Imbere y'Imana n'imbere y'aba bahamya, imbere y'Imana n'imbere y'aba bahamya, ndakwemeye wowe Muhawe nayo Clementine, ndakwemeye wowe Muhawe nayo Clementine, kuba umugore wanjye, kuri umugore wanjye, sezeranye nawe, sezeranye nawe, Imana izamfasha, Imana izamfasha, nzakubera umugabo ugukunda, nzakubera umugabo ugukunda, utazaguhemukira, utazaguhemukira igihe cyose tuzamara tukiriho. Igihe cyose tuzamara tukiriho. Mana
Clementine nawe na ryajwi rye imbere y'Imana n'imbere y'abo bahamya. Ndakwemeye wowe Rukisi Eric kuba umugabo wanje sezeranye nawe Imana izamfasha nzakubera umugore ugukunda utazaguhemukira igihe cyose tuzamara tukiri kadukome mu mashini ubu umukwe n'umugeni bagiye kwambikana impeta kandi mwami Imana yacu impeta ifite icyo isobanuye. Mwami Imana yacu impeta ni igira itandukanye, bishaka kuvuga ko izi mpeta ari ikimenyetso cy'uko Clementine na Eric bazabana karama. Uko itagira itandukaniro mwami Imana yacu nabo uzabarinda ikintu cyose cyabatandukanya hagati yabo, ahubwo bazakomeza kubana neza kandi bubaka urugo uziha umugisha kandi nabo ubaha umugisha. Tubyambaje kuki mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Nkwambitse iyi mpeta nguhaye ibyanjye byose mbivuze mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'Umwuka wera. Amen. Eric amaze kuguha umutungo we wose, ngaho nawe rero gendera ku magambo yanjye. Nkwambitse iyi mpeta nguhaye ibyanjye byose bivuze mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'Umwuka wera. Amen. Tugiye nanone kubaragiza Imana, batuzanira umukeka mushya turabasengeraho. Dufashe vuba nsabe abashumba batanye umurimo w'Imana basengewe, ndetse niyo yaba ari muri nitorero akaba yarasengewe ku bushumba, baze dufatanye gusoma. Karibu. Ko Isaka na Rebeka ibice amasezerano yabo, aba ariko aba nabo bazashitsa amasezerano basezeranye. Impeta Musonyura muri byinshi mutangiye ubuzima bushasha, ijambo ry'Imana niryo muyobozi, muze mugisunge mu rugo musogira amahoro. Ego mu by'ukuri uyu munsi musuwe n'ijuru, uyu munsi
musonyura muri byinshi mutangiye ubuzima bushasha ijambo ry'Imana niryo muyobozi muze mugisunge mu rugo muzogira amahoro kubaha mu bihe bikomeye nibyoroshe byose tuzajya imbere y'Imana erega ni wewe nahisemo bigende misa nawe n'Imana akaanza kujenga madhabahu akaweka kuni juu yake akaweka sadaka juu yake akachimba mfereji akawambia watu mwageni maji mapipa maine na ijulikane kuwa upo we Mungu Mungu wa mbinguni na ijulikane kuwa upo moto ukashuka ukalamba ile sadaka ukalamba zile kuni ukalamba na yale mawe ukalamba na yale mavumbi ukalamba na yale maji watu wakasujudu wakasema huyu ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa ndiye Mungu naye mwimbia Mungu wa Elia Mungu ni Mungu tu Mungu Baba atabaki kuwa Mungu tu huyu Mungu wa mbinguni jamani Mungu ni Mungu tu huyu Mungu wa Elia atabaki kuwa Mungu tu maishani mwako mama yangu wewe Mungu ni Mungu tu mahali pote unapotembea baba yangu atabaki kuwa Mungu tu hata wainuke wamseme vibaya Mungu ni Mungu tu hata wangu katai mbele yako atabaki kuwa Mungu Mutekano gitabo kirakwishima rero maze muri kimwe cyaragwe cyacu tuze kuza gutaramana neza tushazoea wapenzi wangu mubaya kwani naosu shepu yake mbaya hivi naosu mtangaji malaya waina wabusu nini wamegusa babaya na makamu lazima wachuchuma wameingia chakike wameingia chakike kwenye gari anachukua anaweka jikonya farana anachukua anaweka kwimuka ifatira nka hano uzamukira Je suis désolé utakira wundi mililo ya sexy body yatumye mbura control Erika